Nshuti bakunzi ba Moreya TV Rwanda, nongeye kubaha ikaze muri iki kiganiro. Nkuko rero mubimenyereye, jewe nitwa Gilbert ubagezaho ibi biganiro, kandi akenshi mba ndi kumwe n'abaririmbyi ba bandi mwakunze mu itorero ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi, musanzwe mubona kenshi mukunda, kugira ngo tuganire nabo twumve uko bageze mu murimo, ndetse tunaganire n'ibindi wenda biri hanze y'umurimo, kuko nubwo tubona kuri stage ariko dushobora no kumenya ngo ese nyuma ya stage no ku ruhimbi ibindi ni ibiki. Baba barakora business maybe mukaba mwabasanga mukabaha akazi, mukabakora ayo mafaranga, ibintu bikarushaho kugenda neza cyane. Uyu munsi nabwo nagiriwe amahirwe yo kwakira undi mu mama musanzwe muzi, nzi neza ko mukunda muri benshi, wo muri Chorale Abahamya. Nubwo muzi izina ariko ndaza kumureka aze kuza kutwibwira, hanyuma anasuhuze abakunzi ba Moreya TV Rwanda, kandi anasuhuze n'abakunzi be by'umwihariko. Ntabwo ari hano nka korari, ariko ntiyabona no gusuhuza n'abakunzi ba Chorale Abahamya. Byose biremewe. Reka rero tumuhe ikaze, hanyuma adusuhuze, atangire anatwibwira. Murakoze cyane, mbanje kwishimira ikaze mu mayi. Yego. Ndasuhuza abantu bose bakurikiye Moreya TV Rwanda, nkasuhuza abantu tugiye kubana aka kanya. Imana iduhane umugisha. Amen. Nitwa Ishimwe Bernardine, ariko bakunda kunyita Bena. Ndubatse, ndi umumama w'umwana umwe. Arakoze cyane. By'umwihariko reka nko kuri Moreya TV tubanze tugushimire umwanya watugeneye kugira ngo uganire n'abakunzi bacu, kandi n'abantu bagukunda, kugira ngo baba bamenya. Reka nkoresha izina wenda abantu benshi bazi Bena, bamenye Bena ni muntu ki. Rero turagushimiye cyane kubw'umwanya waduhaye. Murakoze cyane. Imana iguhe umugisha. Amen. Reka duhere muri bya bihe bya mbere. Abantu benshi ntabwo navuga ngo twakumenye, ahubwo twaje kubimenya nyuma. Twaje kubimenya nyuma tubonye umuntu navuga ko ari umwe mu uririmba ijwi riridinga ayandi soprano muri Chorale Abahamya. Yahoze kera muri korari muri korari yo kumuhima. Abantu benshi twanakundaga muri ibyo bitwa Children of Heaven. Ndashaka ko tugarura muri ibyo bihe. Ndifuza ko tutangirira aho hantu, tugaruke muri ibyo bihe. Iriya korari wayisanze mute, byagenze biti? Iriya korari rero ukuntu nayisanzemo, iyi story ibisekeje cyane. Urumva njyewe navutse mu rugo turabana bane, ariko njyewe natinzwe gukurikizwa, batinze kunkurikiza. Sinzi mama narigiye kuvuga yuko ari we bucura. Oya, ngende imfura, ariko batinze kunkurikiza. Rero nahoranaga na mama, no mu busanzwe mama wanjye n'inshuti yanjye. Rero no mu bwana namwizirikagaho kwa. Rimwe twagiye mu bukwe mu Ruhango, umuyobozi wa korari Minani nibwo yavuze gute uhora inyuma y'amajipo ya mama wawe, ugomba kuza muri korari. Ndabyibuka aza kuntwara bwa mbere ngo tujye kurepeta, naramwihishe. Kandi nari nabyemeye, ariko ubundi nagiraga nyine isoni cyane. Kera nyiri umwana nagiraga isoni, biragaragara muri video. Ngira ubwoba. Rero aje kuntwara bwa mbere ndihisha, ndatinya. Bwa kabiri ariko nabanyizirikaho, byari inzira z'Imana. Kugera muri korari inzira z'Imana, reka bari kumvuga. Ni Imana yari ifite icyo nshakaho, yari ikizankoresha, yari z'urugendo rwanjye. Rero ubwa kabiri yaraje turagenda, arantwara. None se wenda na mbere yuko ujya mu rugo wari umwana, n'ubundi ufite iyo spirit yo gukunda kuririmba, wararirimbaga mama wawe akavuga ati uyu mwana wanjye ndamubonamo wowe muri ibyo hazaza. Byari bimeze gute gutwaye gutyo gusa ngo ngwino ujye mu bandi? Byantwaye gutyo gusa kuko kiriya gihe imyaka twari dufite, se buriya umwana uzagira impano harya yo kuririmba. Usibye ubu ngubu nsigaye mbona abana b'ubu ngubu bari sharp, ubona ushobora kubona impano y'umwana akiri muto. Ariko kiriya gihe byabaga ari ikintu cy'igihiriri cyo kugira umwana ave mu rugo. Gusa korari yacu nyine ubundi juste twagiye, imbaraga nyinshi zari ukujya muri jiya. Rero hahagurukiramo n'impano yo kuririmba, ariko ntago mama wanjye ntago ibyo yarigeze abimbonaho. Ariko muri famille yo kwa mama
muri famiye yo kwa papa ni abaririmbyi cyane. Yego bazi kuririmba. Hanyuma se ibyo ari byo byose nuza kuza kubyemera n'ubundi ndagusubiza muri byavuze ko turirimbira turirimbo ariko Minani yaje kumenya gute ko ushobora gutera igice? Ntago ari Minani. Urumva mu bana twagiye Imana yagiye tuzamura. Noneho bigera igihe dufata umwanzuro wo gukora audio na video. Noneho rero bazana Sozinga dutoze. Buriya mwarimu Sozinga ndamushimira ndamukunda. Mbese niwe mwarimu wanjye, niwe muntu uyu ngewe ubona ndiwe. Niwe muntu wavumbuye uyu muntu ndi uyu munsi. Rekase? Yego. Kuko yaje muri korali ari gutanga ibice by'abana bazagenda batera. Amereza igice ngo ntere. Gutyo gusa atavuze ati randomly nta kindi kintu na kimwe agendeye. Akimereje ndatera ntera neza. Bose bakoma amashyi ndabyuka uwo munsi bakomye amashyi ndarira. Warizwaga n'iki excitement kumva bigutunguye cyangwa? Deka ntago mbizi, sinzi ikintu cyandijije ariko ntago nge nitekerezaga aho hantu. Rero nuko impano yanjye yagiye izamuka. Tugiye muri studio, ndibuka bwa mbere tujya muri studio nyiri umwana nari muto. Hari indirimbo tugira yitwarimbyemo agatenari kano k'abakobwa ko hejuru. Ninjye wakaririmbye. Kandi ndi umwana. Rero nuko byagiye bizamuka. Harya indirimbo utera yitwa ngo yitwa abana na Yesu mwana w'Imana n'igitangaza mu bana. Yohana warine gusa yashojwe mukara umwana. Iyo witegereje cyane cyane ko nyuma yaho utwo tuvideo zundi baze kuzishyira kuri YouTube, iyo witegereje ukireba by that time ni iki wibwira muri wowe? Ni iki wibwira? Iyo nitegereje nkireba birambangamira. Noneho hari umuntu uherutse kugafata agahuza n'indi ndirimbo ibarura I guess kuri TikTok. Noneho abantu bakajya bakamereza inbox. Nge naho ngaho nkajya mbona ko umuntu akamaye nkanga kugafungura. Nyine mba numva Yesu we. Mba nibaza ukuntu nyine nk'umwana wanjye azakura akajya ndeba nyiri muto. Ariko nyine bituma nshima Imana pe. Bituma nshima Imana kuko hari icyo yankoresheje. Wenda ngewe nshobora kuba ntazi ariko hari icyo yankoresheje kigari cyane. Muri ubwa bwana hahandi mugitangira aho ngaho muri Children of Heaven, ubu sinzi nimba iyo korali inacyaba simerutse kuyumva. Iracyahari. Iyo mugiye kubasura wenda sinzi niba ugira igihe cyo kubasura, ni irihe jambo wumva wababwira? Ntabwo njya mbasura ariko ikintu gisekeje nyine impamvu nabasura ni abana duhorana. Nk'ubu Children of Heaven barumuna banjye bose niho bazamukiye. Yego urumva nyine abana duhorana ariko harya ubwo ikintu njya mbabwira ni iki? Barumuna banjye baba muri korali nabo. Yego ariko ikintu wenda njya mbabwira abo mu rugo nkunda nyine njya mbabwira no kutishyira hejuru. Nyine kuba abantu bari humble bakareka Imana ikikorera ibyayo. Barumuna banjye nibo nkunda kubwira kuko nibo tuba turi. Yego. So ukiva ni move yawe yo kuva muri Children of Heaven. Je personally navuga yuko mu byukuri ntayizi. Uretse no kuba twarabonaga iyo korali kuko akenshi Children of Heaven nayibonaga iri cyane cyane mu competition y'amakorali y'abana harigeze kubera nka Nyamirambo. Sinzi nimba wari ukirimo, harimo inzobere z'Igikondo, harimo korali y'abana ya Kagugu, harimo abana bo kuri francophone. Ngira ngo icyo gihe yari yabana cyari gitaramo kiri hot rwose yabereye Nyamirambo ndabyibuka. Habaga harimo na korali Kanombe. Ntago nareka kwivuga kuko nanjye baransereza yarimbagamo ba Exode. Yego bayitaramuka. So iyo ni byagenze bite kugira ngo ukore iyo move yo kuva muri Children of Heaven ujya mu bahamya? Byafashe igihe ugeze kurepeta hombi? Ninde muntu wavuze uyu muntu it's time ko tumukura ari ahantu akaza? Rero urugendo rwanjye rw'imiririmbire sinzi ukuntu nabivuga ariko ni ibitangaza by'Imana. Nabwo ukuntu navuye muri Children of Heaven ntago nabona ukuntu mbikuvuga ko nari nyiri umwana. Nigaga senior nibwo nanjye senior 2. Numva nari umwana muto cyane kuba naremba muri korali abahamya. Yego. Rero buriya abahamya ni korali
yanjye ariko ni n'umuryango wanjye kuko haririmbamo abantu bo muri famiye yo kwa papa benshi ni uko nguko nyine nisanzemo bari bageze mu gihe urumva abahamya bari bageze mu gihe kimeze nimba nakita nk'impinduramatwara bashaka kuzamuka mu kuzamuka rero bashaka kuzanamo amaraso matoya umuntu wandekrise ndibuka byaciye mu musore wadufashaga kurimba mu bana n'ubundi yitwaga Evariste ariko nanone bica muri John Sindambiwe nibo banzanye muri korali ntabyumva bo bansabye kuza muri repetition icyo gihe nabwo korali yatozwaga na Steven Mugabe warimbaga muri Shaddai yego noneho ngeze muri repetition urumva na abantu bakuru nahageze bari kwitegura concert ya launch ya audio y'uwitwa Yesu iyo launch ndayize Nyamirambo oya yabere iyo ngiyo ya Nyamirambo nari yabereye ku Muhima nibwo korali abahamya izina abahamya ryari rigiye gutangira nibwo ryari rigiye gutangira kumvikana mu matwi y'abantu ubundi yari korali nyine itari mu matwi y'abantu cyane noneho mageze niba nibuka neza uwitwa Yesu ntiyabaye ku Muhima gisengera muri tribune yego I was there icyo gihe kuri concert y'uwitwa Yesu sindi niba bari babyibuka hari ukuntu korali yageraga igihe cya launch icyo gihe cya launch njye nari ndi mu twana twari turi imbere ya korali niko twari dutwaye iki n'umushiti wanjye ni twebwe twari turi imbere ya korali rero nageze muri repetition noneho Mugabe aransuza arambwira nivuge iki ndivuga aje tambwira ngo mpita mvuga ngo nje muri korali uburyo nk'uko uko ntabyo gutekereza nta bintu byinshi nari natekereje nari umwana nyine nari umuntu wo kwifatira umwanzuro nuko nagiye mu bahamya nta zindi protocol zigeze zibaho nuko nguko nagiye mu bahamya nisanga ari njye mwana urimo abandi bose bari barimo bandushaga imyaka ntabwo wumvisha uri bit uncomfortable wisanze mu bantu uvuga ati you look so young abandi ni bakuru you know like umva gometse muri iyo environment nago byabura noneho nk'umwana mu bantu bakuru ntago ubura nyine utuntu tugutusha nago ubura ariko nyine yari umugambi w'Imana ngiye sinzi ukuntu nteye akenshi ikintu nagiyemo nago nkunda kwita ku bintu biri negative nyine ndagenda rero nuko nguko nabwo nisanzemo kandi nari umwana pe nago haburagamo umuntu akumva umuntu abwiye mama ntago uriya mwana akwiye kuba muri iriya korali ibintu byinshi ni abantu bakuru ntago ariko wapi hari Senders God ku Muhima njye noneho numvaga no muri njye ntago najyaga ntekereza kuba mu bahamya nawe natekerezaga Orion yari igezweho za Maranatha nyine nizo korali twebwe twumvaga tuzakora tukajya yego nizo korali twumvaga tuzakora tukajyamo ariko inzira z'Imana nisanga mu bahamya bagufataga bate nk'akana kabo bafataga nk'akana kabo cyane ko nari umwana pe nari umwana cyane ibyo ari byose umuntu watangiye kubona ko hari abahamya mu myaka wenda ya vuba ashobora kutamenya histoire wenda turi kuvuga ariko ngira ngo wenda histoire nkeya ashobora kujya kuri YouTube akayireba hari akaririmbo ko muri Children of Heaven mwari bakavuga ngo turi hafi urakivuga turi hafi kugera iwacu mbaruka turirimbire turi hafi kugera iwacu hirya y'imibabaro aho twizeye ko nzarama iteka amina iwacu hari bugufi itegure bugiye gucya ambara y'ijuru tugiye kugerayo ubu ngira ngo ako karibo mugasubiyemo neza umwarakuze gashobora kuryoha kuruta cyane ko Children of Heaven yabaye maririmbyi benshi kuruta wenda uko byari bimeze icyo gihe so ukinjira muri kohari winjiye muri kohari abahamya icyo gihe wenda uri mutoya n'abaririmbyi nabo baragufata nk'umwana umunsi bakubwira gutera igice muri kohari
uwo munsi urawibuka ni gute wawusobanura byagenze bite? nari mvuye ku ishuri nigaga muri interna noneho nje muri vacances mvuye ku ishuri nsanga hari indirimbo barimo bariga ibarura nsenze bari kwiga yaterwaga n'umugabo sinibuka ishu yari yabaye ariko yarayiteraga ariko maybe sugo byari bimeze bite hari ubwo sinibuka neza noneho bahita bambwira ngo ni ntera icyo gice kubera ko buri ibarura iba hejuru yego kubera ko nari n'umwana I mean nari naramenyera kuririmbira hejuru cyane noneho numva ijwi riri hejuru ntago naribasha mpita ndirimba mu ijwi ry'abagabo nyiririmba kuriya nyiririmba yego uwo muntu wateraga igice yari yaranagiteye kuri audio ya mbere mbane gutyo nyine nabwo bara appreciatinga mbona ko babikunze nuko nateye igice muri korali abahamya abantu bumvise wenda uko wayoboye igice uko wagiteye what was their feedback ni iki bakubwiye muri ibyo bihe maybe words of encouragement abantu baguhaye urumva n'ubundi nyigira mu bahamya nubwo nari mutoya nahise njya mu barideri ba korali abantu baridinga nyine ijwi rya soprano noneho ntangira kujya muri studio muri ibyo bihe byo noneho hari n'igihe nabaga nakora soprano nkakora na alto musanzwe nyine iyo Imana yanjye yari yaratangiye kugaragara neye ibarura rero Imana irayiblessinga yego ibi ndirimbo nyine ni indirimbo y'abahamya irakundwa rero abantu bakajya batangira kunyereka ko banyishimiye kunyereka ko bakunze ko ndirimba kunyereka nyine batangira kunyereka reaction nziza yego nuko nguko nicyo kintu nibuka nyine abaririmbyi baba barabyishimiye noneho rero iranadufasha igira ahantu dukura igira n'ahandi hantu tugeze abantu batazibarura indirimbo ivuga ngo ibarura ryaratangiye muze tugende so ngira ngo iyo ndirimbo abantu benshi barayizi ariko personally hari indirimbo muherutse gusohora mu minsi yashize indirimbo yitwa ngo mfata umutima indirimbo zanyu ntabwo navuga ko nzizi 100%, ariko izo utekereza ko mufite kuri YouTube ndazizi. Hari indirimbo mwasohoye iyo rwose ndakugora uyindirimbe wenda tuyiririmba. Hari indirimbo mufite yitwa indirimbo irimo muri abasaza zikamushyira ndabyina ndenga, ariko ifite amagambo yanyu. Yego, niyo nshaka ari amagambo wenda sinzi niba abantu ndaje ndakubwira wikwivuna sinzi niba abantu bajya batekereza. Donc ni nkurikije ukuntu story yanditse, ni indirimbo umuntu wayikoze wayanditse yandikanye ubuhanga. So ndiye ngo nigaragaza iminsi y'umuntu yo kubaho, uburyo igihe cy'umuntu ari kigufi, ibyo umuntu atekereza iki, akora nko mu gusoza. Yego, haraho iyo murimo murayisoza muza mu magambo atandukanye navuga ngo ni buri wese ababyina renga. Ako kantu ndashaka ko tukaririmba ako kantu umuntu akumva ayo magambo, na magambo ufite ari deep. Sinzi niba umuntu ayumva neza nkuko iyo ndirimbo yanditse. Yego, I just urge abantu bareba indirimbo bajye batena konte cyane. Bye bora kugira ngo indirimbo, buri ndirimbo mwasohoye banza kuyumva rimwe, kwa kundi banza kureba ibintu byihuta, ubundi ukayihana hayisubiramo bwa kabiri, bwa gatatu manyenda none numva ijambo ku ijambo nkana pausing. Aribyo bifasha no gufata indirimbo vuba. N'undi umuntu w'umuhanga no kuyumva indirimbo. So ndabanza nka pausing nkumva buri jambo, nkumva flow, nkumva uko byanditse, ebana nkumva harimo ijambo ry'ubuhanga kabisa. Reka twirimbira kari agace buri wese ababyina renga, buri wese ababyina renga, nta n'umwe umenya iherezo rye. Abakora ibishimwa n'ijuru bakiriho bazazwa, aba nibo bazambikwa n'ibikamba yera, bahagarare imbere y'Uwiteka batuje batikanga bishimye, abashimire bazatambagizwa ya ngoro, n'amashami y'imikindo baririmba kunesha bati haleluya.
bicaye ku ntebe y'ubwami nahimbazwe bambikwe kubaho by'iteka nanjye nzabe muri bo. nimba nije tono y'abandi mumbabarire ariko ubanza n'injya byinshi iriya ndirimbo buri gihe iyo igiyemo uranshobora kureba indirimbo Friday nkaryama saa 8 iyo igiyemo buri gihe isubiza inyuma paka mutagira abantu nkumva nk'inshuro 10 arimo ni amagambo yanditse neza atanga ibyiringiro wumva ko mu by'ukuri ari injyana umuntu ayihimbye umuhanga. Give you my kudos. Yego arabireba mwarimu wacu Evariste. Yego rwose yego ni indirimbo yanditse neza iryoshye ifite amagambo meza ifite flow wumva rwose ukumva ko irimo ubuhanga bwinshi. Abahamya Imana ibaha umugisha. Amen. Iyi ndirimbo yitwa Mfata Umutima. Wenda baguhaye igiciro kiririmba uwayihimbye sinzi nawe nimba ari Evariste. Ni perezida wacu. Perezida ndamuzi. So numva mfite ibibazo byihariye numva nabaza kuri iyi ndirimbo ariko cyane cyane kuri wowe ni indirimbo ivuze iki? Mfata Umutima ni indirimbo mana yanjye ukuntu yabaryoheye mubona nyine twabonye natwe tubona feedback yuko abantu barayishimiye abantu yabakoze ku mutima buriya rero kuri yabaryoheye natwe niko bimeze. Mfata Umutima ni indirimbo itari yanjye itari yawe ni y'abantu bose kuko niyo monde turimo muri iyi minsi. Abantu bararushye pe buri wese afite ibintu afite ku mutima bimuremereye handi nyine ugera. Iyi ndirimbo yaje ubundi ijya kumera nka ibyo nyirama ambassadors. Yego hari igihe ugera simbizi ko situation wenda abantu bajya muri situation bitandukanye handi waba bajya nko mu buriri ukiyorosa ukarira. Izo situation ntawe utazijyamo iyo koza bitandukanye kose wenda ahubwo icyaziteye kiratandukanye ariko izo zose ubona zibamo ukiyorosa ukarira. Izi ndirimbo rero izi ndirimbo ebyiri nizo zahita ziza mu mitwe y'abantu. Rero nkanjye personally ni indirimbo ni yanjye narayikunze. Mfata Umutima ni nziza cyane noneho ku rwego nyine uba tuyiririmba ukumva uri kwivuga ukumva ni nkawe juste ni wowe uri muri vuga. Ni indirimbo y'amarangamutima ariko ni indirimbo yuzuye ukuri kwa muntu. Yego so mu bihe byatambutse mwigeze gukora igitaramo mwise Thanks a Ton. Ntabwo ibintu bibona ko ariko mbizi mbyibuka umurongo ku murongo. Ni igitaramo jewe ubwanjye nari ndimo ariko numva nshaka kubaza iyo mwateguye igitaramo nka kuriya mukaririmbira abantu mukabona such a level of excitement nyine how supportive abantu baje kubashyigikira uburyo abantu bitabiriye ni iki gisigara kuri mwebwe cyane cyane nubwo utari umuyobozi wa korali wenda ari perezida ariko nawe uri umuririmbyi icyo yose kose hari ibitegurwa ntibabiyoberwa. Ni ryari abantu bakongera kwitega kuryoherwa abahamya atari kuri video ya YouTube? Icyo kintu rero abahamya ba Yesu twavutse mu mwaka w'1800 1900 plutôt 87 tujye kuza imyaka 40. Wow. Ikintu nabwira abakunzi bacu rero ariko sikubanza derukana muri Thanks a Ton. Nicyo gitaramo muheruka? Yego ariko tugiye gutegura ibintu byiza imbere. Okay. Ariko noneho rero umwaka utaha dufite imibiri y'imyaka 40. Aho noneho ubundi ndasaba abantu ubwo ngiye guhitamo ngo abantu bose bari mu masengesho yabo batangiye bashyiremo ngo yubire y'imyaka 40 y'abahamya. Ako kantu rwose tukagomba kubona mu magambo manini cyane. Yego turi gutegura yubire y'imyaka 40 ikintu kinini cyane ndakeka ni icyo ngicyo ubundi dufite imbere ahangaha dushyize imbere cyane. Imyaka 40 reka ibyo byose buriya namwe muzabitubwira tubyitegure. Ko hari ambassadors igiye gukora igitaramo aho bagiye kwizihiza imyaka 30. Wenda nuko utari muri ambassadors ariko hari muri ambassadors twaganiriye ariko jewe nibuka igihe nabonye ambassadors inshuro ya mbere ndababwira ni iki gitaramo cyanyu turagisangiye
kuko je nabonye ambassadors bangira ngo 2007 cyangwa sinibuka, ariko ni igihe hari habaye yubile ya Jia y'imyaka 100 ngira ngo hari kuri stade nibwo bamenye ambassadors. Ariko kuva icyo gihe kugeza ubu nibaza ko nanjye hari story Imana yanditse nawe uragakaramu ku bantu banze no bazi yo ndi kuvuga. Ariko iki gitaramo wowe nkawe personally, ariko nawe nk'umuririmbyi nabonye mwana akoze akantu ko kubafasha kwamamaza igitaramo cyabo. Uwe personally iki gitaramo kikubwiye iki? Jewe kugira ngo ubone urwego nkunda ambassadors, umunsi amatike asohoka uwo munsi je narayinguze tike aho umuntu wayimaye arabizi. Sofa ndanashimira n'umugabo wanjye, ni gift yamaye. Yaraye ayinyishuriye pe uwo munsi amatike asohoka, yaraye anyishuriye tike yo muri ambassadors. Urumva igihe nyuma aranye nanjye nyuma n'icyo gihe rero kuko details zasohotse twari twicaye ahantu mbona ko ticket zagiye hanze deku ambassadors. Rero nubwo twavuga ngo korera abamyenda dufite imyaka 40, ariko ambassadors ni bakuru, ni bakuru. Imana yabakoresheje imirimo itangaje. Nanjye ambassadors nayibonye ndi umwana, ndabyibuka kera mu rugo ku isabato hari ukuntu bacurangaga indirimbo z'Abadventiste, sinjya mbyibagira. Sinzi n'impamvu buriya hari ijwi ritashobora kumvamo muri ambassadors, ririya jwi rya Mire, ijwi rya Efra, ni amajwi ya kera tuzi mu ndirimbo za ambassadors za kera. Ni byiza kwibera izo ndirimbo batarazi remixinga kera. Rero ambassadors ni ikintu kigari. Imana yabandikishije amateka ku mugani wabo, yabagize udukaramo, nabo bemera Imana ko ibanyuzamo icyo ishaka kuvuga. Ariko ni ikintu kigari twakuze nyine twese dutekera, yatumye abantu benshi mu itorero ryacu dukunda umurimo w'Imana. Tugakura tuvuga ngo nzaba nka runaka. Usubona twayaga turi ambassadors. Noneho nyine urumva umuntu yari umwana abareba nk'umwana, tukareba ukuntu muri video bambaye ukavuga ngo usubona nanjye bira bintu byambaho. Bari abantu baba bameze bati utimvisha abo bantu ukuntu bameze ubareba kuri video nyine muri television. Rero ambassadors twakuze ari abantu dufata nk'icyitegererezo. Indirimbo zabo nta ndirimbo yabo nimwe ushobora kuza ngo uburemo verse yaba ari yawe, ntabwo bishoboka. Niyo mpamvu rero ndaharikira umuntu wese, umuntu utaragura tike we afite ibibazo shape. Noneho umuntu utaragura tike ari uwo muri eglise yacu ni ukuri Mana we yihangane aje tujye kuri korali yacu. Yatumye usibye kuba ambassadors ari korali bisanzwe, ariko hari n'ahantu yatumye itorero ryacu rigera cyane. Hari ibintu yagiye ikora wenda itorero ryacu rikazamo. Hari contribution nini yagiye itanga ku itorero. Rero niyo mpamvu umuntu wese uri mu itorero ryacu akwiye gushyigikira korali yacu. Abantu barayifashishije mu mavuna, barayifashishije mu bitaramo by'inyubako. Yego. Abantu barayifashishije muri ronchi za korali zanyu muzaroncinze mwarayihamagaye. Kandi babikoze hari ibyo bashaka kugeraho. Mu gihe rero wumva ko ikintu washaka kugeraho icyo gihe wakigeze, tekereza kabiri muze tujye gushyigikira korali yacu. Yego. Uyu munsi ureba ibitaramo biba ukareba ahantu bibera, mukuri ukurikije level y'ibitaramo dusigaye dufite muri iyi minsi, ntago tukibona place ya accommodating n'abadivantiste muso wa karindwi ubwabyo. Sare twadusigaranye ngira ngo ni ya hano yo muri kaminuza. Ariko nayo igitaramo gisigaye kiba cyuzuye abantu bakabura naho bicara. So rero ntekereza ko abantu bakwiriye kuza tugasupporting ambassadors. Kandi no kwisupporting as such, they've also supported us several times. Bubatse imitima yacu mu buryo bumwe cyangwa ubundi. So rero kumva ubutumwa bwabo bw'imyaka 30, ntekereza ko ari ikintu cyiza. Maybe ndifuza ko twimuka kuri iyo section. Yego, nta kibazo. Ndifuza kwimuka kuri iyo section. Yego. Reka tujye muri section isanzwe y'ubuzima busanzwe. Ubaye muri korali, urakuze, ugeze noneho muri ya myaka ya wa mukobwa utangiye kujya muri relationship. Yego. Maybe utangiye gutekereza gushinga urugo, I don't know, but icyo gihe like iyo transition yawe noneho yo kuva muri childhood muri teenage ujya noneho muri period y'abantu bakuru, how would you define that?
noneho nimba ari ibihe byihuse n'ibyo birimo uzi impamvu se urumva navuye mu bana mpita njya mu bantu bakuru naje kwisanga narabaye umuntu mukuru kuko ndabyibuka mfite 15 ans nibwo nabaye secrétaire wa chorale reka ego nabaye secrétaire wa chorale mfite 15 mbivaho ngiye gushaka umwaka nashatsemo nibwo nahagaritse iyo nshingano nyine byarihuse cyane kuko ntago niyo waba uri umwana gute urumva narimbaga n'ababyeyi banjye rero iyo urimbana n'abo bantu hari ukuntu ubwenge bukura nawe mu buryo utasobanuka plutôt utasobanura ntago nabisobanura sinzi ko nakuze ariko nisanze nanjye narabaye mukuru nisanga ngendera mu mujyo w'abantu turi kumwe nisanga nitwara nk'uko abantu turi kumwe nyine bakwiye kwitwara nuko nguko nisanze ntago nzi ukuntu nabisobanura pe kandi nuko sinzi ukuntu nabisobanura sinzi ngo nabisobanura gute nakuze nyine niyo societe nisanzemo irankuze so ni hari maybe mbere yuko uba married cyangwa mbere yuko wubaka urugo hari specific criteria uvuga ati jewe Ben so mu musore hari ikintu muri kidakwiye kubura utaririmba nta kintu twari kuba tuvugana ni ibihe bintu uvuga uti ewana izi zari criteria zanje ku buryo nyine wavuga uti niba umuntu aje guteretana nanjye cyangwa gukundana nanjye adafite izi criteria nta kintu tuvugana apart kuba umuntu ari umuririmbyi ya mbere niyo ngiyo kubura umuririmbyi kuko ngiye nangaga ikintu cyazatuma nyine mba umurimo wo kuririmba ntisanzuye navuga ingendo tugira za buri gihe amafaranga bisaba wa muntu ubyumva ku rwego nanjye mbyumvamo criteria ya mbere yariyo ariko hejuru iyo yagomba kuba ari umuntu wo mu itorero ryacu mu Adventiste umunsi wa karindwi kugira ngo atazabangamira njyewe umurimo wanjye nkora kuririmba abantu banze ngo turabizi kuririmba nyine ni hobby yanjye yagombaga kuba ari umu Adventiste akunda kuririmba ikindi harya buri ubwo ni ikinwa kabyara kandi abantu ntibazi ko umugabo wa Ben ari umuririmbyi nuko ubu ngubu atakibikora ariko ni umuririmbyi pe ikindi rero naba ngiye kubeshya kubera yuko njya gushaka ntabwo ari ibintu nari natekereje igihe kinini ngo mfate umwanya ngo ubwe ngo ndashaka umugabo wese cyangwa umeze you never had that time ariko izo criteria ebyiri zo nazigenderagaho ubundi ngiye rero ikindi babyita first sight nyine first sight first impression nibyo nyine ikintu umutima wanjye ngewe wakunze biba ari ibyo ngibyo umunsi wawe w'ubukwe usobanura ute umunsi wanjye w'ubukwe uziko umunsi w'ubukwe rero no kuwusobanura ngewe birancana umuntu aba ameze nk'udafite ubwenge uziko hari igihe nyine njya ntekereza nkavuga ariko ubundi ku munsi w'ubukwe kuki ntari mfite ubwenge nk'ubwo mfite ubu ngubu ngo nicare ndebe buri muntu wese ndebe aho yicaye mana ariko umunsi w'ubukwe wanjye musobanura mu ijambo rimwe Imana yakoze ibirenze Imana yankoreye ibirenze Imana yaranyituye Imana yaranejeje nibyo ngibyo harya ubu umaze imyaka ingahe wubatse maze imyaka 5 wasunitse nashinitse uzi umwana w'imyaka 5 ko bagiye kujya muri première maternelle imyaka 5 uko wasunitse nayijyanye so maybe mbere yuko muri ibyo mbere yuko kuba ku rugo like wigeze ugiriya maybe igihe cyo gutekereza ngo uvuga uti maybe I expect ko urugo rwanjye ruzamera gutya this way I expect it to be this way and then wagera mu rugo you find it different you find the inverse ibyo si ibintu ku muntu wese byari bimeze bite njye ikintu cya mbere natekerezaga mu rugo nanjye kandi ukuntu abantu batabana mushobora gupfa akantu unakakubaza ngo urihe ndi hano mukabishwana ugasanga yarakaye ndavuga mana njye ntago umuntu umupatina wanjye ntago tuzugira dushwana na rimwe mu rugo tuba turi kumwe abyuka ndeba twirirwane gute twashwana noneho akantu kanangaje nuko mu buryo bwo mu gushobora no gushwanira telekomande I know right mbese ukuntu ne-expectingaga urugo nubaga ari nk'ijoro rito noneho nkumva vendredi kwa nyuma
tuzaba tuba turi kumwe turi mu rugo turi hamwe turi gutanga isabato rimwe vendredi imwe ikagera agiye kuririmba nanjye nagiye kuririmba samedi tukabyuka mwajya kuririmba n'undi ajya kuririmba nyine nagiye mbona ibintu bitandukanye cyane n'ibyo nibwiraga mu rugo n'ubuzima busanzwe nk'ubwo tubamo mu buzima busanzwe bwa buri munsi yego. Okay, so reka nkubaze ni Bena mu buzima busanzwe. Yego nta kibazo. Akazi ka buri munsi ku buryo abantu bashobora kukugana ni akahe? Urakoze nkora mfite icyitwa Issue Flowers and Cakes. Dukora indabyo n'amakekes, indabyo gushyingura ibirori ibintu nk'ibyo, indabyo nyine indabyo mu buryo bwose. Abagore banyu babyaye? Yego pe, kandi mwabantu mwe indabyo dore no muri mifemu habamo icyiciro cyitwa indabyo. Bivuze ngo rero mugomba kureba Bena ko byagenda kose kandi njyewe ajya bavuga ngo umukiriya n'umwami. Abakiriya banjye mbafata neza. Yego nkorera mu mujyi ku Nkuru Nziza. Ariko umuntu washaka kunyandikira cyangwa se kumvugisha ku bijyanye n'ibyo mfite Instagram page yitwa Ishimwe Bena na TikTok page ya Ishimwe Bena byombi. Aho hantu na Facebook page ni Ishimwe Bena hose. Aho hantu umuntu wese unyandikiye abona arasubiza ubwo nuko biba byambaye byinshi ariko umuntu unyandikiye ndamusubiza. Rero umuntu wanyandikira ni naho muhera nimero zanjye ku bijyanye n'akazi. Okay. So Bena rero mu muhakazi mu muha amafaranga nukuri pe umwana wiga ntago ari ibintu byose kubona amafaranga bakugane ubaha amafaranga baguha amafaranga nawe ubahe service kandi muzakenera kimwe muri ibyo your address ni karibu. Yego murakoze. So mu bihe wagira umugisha ugira amahirwe yo kugira umwana mu bihe wari umutwite feelings zawe zari zimeze gute? Sharika nkubwire rero mu bihe nari mwite ikintu cya mbere nari mfite ubwoba bwo kubyara. Umva kuva ku munsi wa mbere menya ko ntwite nagize ubwoba bwo kubyara pe usibye ko nabyo byana mbere ibintu bikomeye ariko nagize ubwoba bwo kubyara nkajya ngo sundunza mubyara harya gute harya ubu bizajya nkabikura nkavuga mana uyu munsi bikaba nk'aho wimeruka ngo sinshaka uyu munsi sinzi ukuntu bizagenda gusa nyine nanone nkumva mpora mfite amatsiko yo kureba ikintu kindi mu nda umuntu uzava mu nda yanjye njyewe ntwaye amezi 9 ntwaye igihe cyose yamvuna umura n'ibibazo ababyeyi bahura nabyo numvaga nanone nubwo nafite ubwoba bwo kubyara mfite amatsiko yo kubona umwana uzabyara numvaga mfite amatsiko cyane nkavuga subo nzitwara gute nkumva ngiye nifite amatsiko yo kwibona ndi konsa yo kwibona ndimo ndoza umwana ibyo bintu byose nyine numvaga ari ibintu bishyashya kuri njyewe kuko nubwo wenda nari imfura mu rugo ariko barumuna banjye ntabwo ibyo byose nabibakoreye boza iki nkumva nifite amatsiko ariko amatsiko ya mbere nari mfite ari amatsiko yo kubona umwana wanjye yego no kugira ubwoba bwo kubyara. Umaze kumubyara rero wenda mvuye kwa muganga icyo gihe muratashe the first day maybe nyine naka bebe the second day atangiye kumenyera atangiye kurira noneho sasa iyo murebaga maybe ukareba ukuntu ari kurira maybe ntabwo uri gusinzira nko kwa usinzira feelings zawe zabaga zimeze ziti icyo gihe? Umubyeyi ukibyara abafite urukundo rw'umwana rurenze cyane cyane. Hari n'igihe ngiye juste ndibuka nkimara kubyara nagize ibyago ndabyara barambaga ariko bambaga afite amaraso make cyane noneho bambaga batanteye amaraso kubyo nashoraga no kuba haburira ubuzima. Noneho rero iyo amaze kubaga hari ukuntu bagushyira ahantu ha wenyine ntago sinitaye ku buribwe nayo nagize kuko namaze umwanya munini cyane ndikunda ariko nundi ndabagwa sinitaye ku buribwe nagize ngiye ahantu nari ndyamye naramurebaga gusa kumukura amaso byananiye nkakareba nkavuga se man uyu muntu ninjye mubyaye ubu se birashoboka nkamureba nkamukura amaso bikanga no mu minsi ya mbere rero nabaga nshaka asinzire ngende njye imbere murebe ni numva ndambiwe ngende nkicara nk'umwanya muto ngagaruka ngongera nkareba nago namuherezaga agahenge yego ako nyine nanone nkumva n'umubuni wamukoraho nkumva nyine umubyeyi wese kwamera
mwumva yewe n'akantu gahumeka umwuka utari mwiza hirya ye kagomba kuba kadahari. ubu kwangana maybe sinzi imyaka afite wenda ashobora hafi 5. Yego. Iyo utashye ukamureba ukamufesinga mu maso ubwo ahageze nibwo ndyohewe kurusha akiri uruhinja. Nicyo wumva wamubwira. I mean like ryaje feel like yego my baby nicyo wumva wamubwira iki. Haratangaje agiye kugira imyaka 4 ariko nawe ubwe aramamagara kuri telefone akambwira uri he ndagukunda. Iyo ambwiye gutyo rero mana yanjye nyine ni handi umuntu akubwira ikintu nabonye urukundo rw'umubyeyi n'umwana nirwo rukundo nyine urukundo rw'ukuri pe rudafite ikintu na kimwe utagira ikintu na kimwe urushingira mana rw'ukuri ku rwego hari nk'igihe nirwa namurebye nkumva ndamukumbuye nkabura amahoro nkumva namukumbuye cyane. Rero iyo mubonye nyine ndamuhobera nkumva nkagahobera nkumva ndagafashe kose nkakareba ko kameze neza. Noneho kumva nawe hari igihe nyine mubwiye hagati ngo mama Kay ndagukunda arabikunda cyane. Rero umwana yakubwiye gutya mana tuvuga ngo wa mana I love that one. So maybe hari igice gisa nkaho kigorana iyo umuntu ashatse ntagire amahirwe yo guhita abona umwana cyane. Ntekereza ko ari parti igora ku bari muri icyo kigerageza icyo ari cyo cyose, but wowe nka Benani umuntu uri muri iyo situation uyu munsi amaze imyaka 2, amaze 3, amaze 5, close to 10, above 10, ategereje ni iki wumva umubwira? Maybe biragoye no ko warakibona ariko maybe kubera ko uyu munsi nta uri gufesinga biragoye ko wenda ushobora kuvuga uti niki kintu wumva wamubwira aba yagize amahirwe yo kureba ikiganiro. Kimwe cyo gufitinga mu nkweto muri inkweto imurya gutya biragoranye. Nago twe twabasha gufitingamo neza ngo twumve umutima we ngo tugereyo. Ariko buriya Imana yacu ni Imana y'inyagahunda. Sibyo? Ni Imana igira gahunda cyane ku buryo yo igihe isaha yayo nta pressure igira. Imana nta pressure igira. Usibye no kuba wenda ari umubyeyi udafite umwana, umuntu wese uri mu bihe byo kuba afite ikintu ategereje atarabona. Ako cyane umwana ntabwo Imana igira pressure. Ariko kandi Imana igihe cyayo cyageze for sure niyo haza ibimeze gutya bimeze gute igihe cy'Imana nyine igihe yagennye ko ikintu cyayo kizaba kiraba. Rero uyu muntu icyo namubwira buriya ntago hari ukuntu dutunga Bibiliya tugasoma stories. Hari ama stories aba yarabaye nk'ubuzima bwa buri munsi ku buryo umuntu aba atakiyatekereza. Ariko umuntu abwiriza ukumva umenetse umutima. Ariko habakaba stories nyine zabaye zisanzwe. Rero buriya hari ababyeyi muri Bibiliya bagenda batubera urugero rukomeye. Bashobora gusubizamo ibyiringiro umuntu umeze gutya. Niba Imana yarahaye urubyaro Abraham na Sara, nta kintu na kimwe kinaniriye Imana twakurikiye. Iyi Imana yacu nyine mba numva nayivuga nk'ukuntu iri. Iyi Imana yacu nta kintu kinanirana n'iki na kimwe. Mu mbaraga za muntu no kuba twebwe turemanye kuba ducika intege, umuntu acika intege yakiheba. Ariko nshuti yanjye isa yawe izagera, uzanezerwa, uzaterura, uzonsa, igihe cyawe nikigera humura uzasubizwa. Kandi nyine ibisubizo by'Imana biza. None ikintu kize cy'ibisubizo by'Imana biza bimeze nk'ama escalier biza bihetse ibindi. Yego rero nta kindi usibye kwikomeza ku Mana. Kandi nyine abantu bari muri ibi bihe Satani nakabateze amajwi yo kumva ko kuba bari muri no sezo hari Imana ibarutisha abandi. Imana twese iradukunda kandi igihe cyabo nikigera bazanezerwa. Amen. Abantu bari muri ibyo bihe icyo wabwira gusa uretse kwiringira Imana. Yego pe. Niba ubundi kwizera Imana nta kindi nta n'ikindi wamubwira. Ntamubwira ngo pole, ntamubwira ngo iki, uretse gusa kureba hirwa guti gutabarwa kwanjye kuzava kuite. Ukuri kandi umva Imana yacu kwisubiza cyane. Bena hari abantu wenda mushokora mwarakuranye same generation, same age,
ariko bakaba batinya gushaka akavuga ati feel like kare ngo barabwiye ngo umugabo n'umwana wundi si ibintu byanjye umugabo n'umwana wundi akaba atinya kujya mu rugo akavuga ati jye ntabwo nashaka cyangwa se ndumva I feel like it's not time. uyu muntu we utinya gushaka maybe atari uko yabuze umuntu bateretana wenda ibyo tubitandukanye ari uko adafite umuntu bateretana ariko ari no kubona hari akavuga ati ntabwo ari cyo gihe. uyu muntu se ni iki kintu wa muntu rero uyu muntu ndamubwira ibintu bibiri bitandukanye. uyu muntu kimwe cyo hari umuntu Pawulo yaravuze ngo gushaka ni byiza kudashaka ni byiza kuruta ashaka no kubagendera kuri iyi principe ya Pawulo. wa muntu we rero niba umugambi w'Imana kuri ko ari wo kudashaka ntago bizaba nta kibazo ubwo twakiriye icyo ukunze ariko kandi nta kintu kiza nko gushaka. gushaka ni byiza kuba responsable ukamenya ngo ibi bintu ngewe nyine njya mbona kuba responsable biraryoha nubwo bivuna. Absolutely. ukamenya ngo iki kintu ni ngewe kiriho ni ngewe ukwiye gukora ibi bintu ni ngewe ukwiye kwita kuri uyu muntu. kwita ku muntu ukuntu biryoha abantu batwa kwitabwaho biryoha ariko no kwita ku muntu biraryoha. guhereza umuntu nyine kwita ku muntu ukamumenyera ibyo akwiye kumenyerwa noneho wagira umugisha ukabona urubyaro mana nta kintu kiryoha nko kubona abana cyane. rero gushaka ni byiza hari imvugo zagiye ziba mbi gushaka like mu rugo iki oya kuki Imana yavuze ngo ni ijuru rito. nicyo kintu cyonyine Imana yageranyije n'ijuru irangije igira ijuru ritoya. rero nyine wa muntu wibaza impamvu Imana ivuga ko urugo ari ijuru rito. rero iri juru rito niba hari n'ijuru rinini duteganyizwa kuzajyamo ngwino mu ijuru turebe ibintu byiberamo. gushaka ni byiza pe ni byiza umuntu aba responsable. ikindi nyine umuntu hari icyubahiro agira cyane. hari icyubahiro umuntu agira washatse pe. nk'ubu ngubu nkanjye kuri taye yanjye ntoya hari ahantu njya ngera nkabona nciye ku musore bakanyinjiriza bahita ngo karibu wa mama. yego man gushaka ni byiza cyane. wenda hari ababitinya bavuga bati kubera experience tubona these days y'imibare myinshi ya divorce ziba imibare y'inkiko akenshi ubona ko igaragaza ko divorce ziri hejuru nubwo tudashobora guquantifyinga ngo tuvuge ngo wenda young married couples wenda zirangana gutya ariko tubonamo n'abamaze imyaka hejuru ya 15 hejuru ya 15 batandukanye. turi muri monde mbi turi muri monde mbi iri kuduhereza nyine ibintu byose biri negative. ikintu cyose nyine noneho natwe tukabihereza umwanya tukumva ko aho nyine negative ikaba negative ariko buriya reka nkubwire nubwo wabona runaka byanze nyine ni life na kera se si byabagaho na kera byabagaho. jya ureba noneho urugero rw'aba bantu ufata nk'aba role models uvuge ngo bari abantu ukuntu babayeho basi nanjye ndifuza kuba nk'abo. so far iyo ugiye ufite n'iyo myumvire urashikama. ntago nubwo nyine tubona ama obstacles menshi agenda agaragara mu ngo ariko ni ukuri tujye tunatekereza nyine ku byiza byabyo bizajya biduhereza imbaraga. ngira ngo akenshi nuko testimonies nyinshi tubona niza abantu batagiye bagira experience nziza nabo tutatera amabuye wenda umuntu akaba yagendera kuri experience kanaka yagize akavuga ati se bibaye bigenze gutya ariko nanone the good thing nuko umuntu ashobora ngo ese abangaba ko bameze neza kuki gihe bitagenda erega shaburiya nuriya nawe uba byaragenze kuri siko yarabyifuzaga ajya gushaka siko byari bigenze cyo tekerezaga ariko urugo ruraryoha mwebwe mu biragize Imana kandi Imana iri mu bintu urafightinga bigakunda. yego bena hanze ya stage hanze yo kuba ku ruhimbi hanze yo gufata microphone kuko wenda navuga ko umubare munini w'abantu badukurikira bakuze kuri stage hanze ya stage bena bari mu ntoki ni umuntu usanzwe mana yo bena ni umuntu usanzwe cyane nukuri cyane sanzwe nk'abandi bose
abandi bose ubwo ubushatse kuvuga abandi ngiye sindimo. Okay, ubwo ni utari ariko ndi umuntu usanzwe nyine like ndi umuntu umeze nk'uyu muntu uri kundeba. Yego bisanzwe cyane. Ustrugglinga akagwa akabyuka. Yego ustrugglinga akagwa akabyuka ushaka amafaranga bigakunda bikanga nyine ubuzima nanjye mubamo nk'uko abandi babamo. Yego. Hari ibintu abantu utekereza ko ushobora kwibeshyaho kandi atari ibyanyabyo? Nk'ibiki? Abantu bazi ko ndi umukobwa. Reka. Kandi ndisaziye. Ikindi hari abantu bazi ko hari nitonda. Witonda? Itonda cyane nibombarika. Kandi hari igitandukanye n'ibyo bitandukanye. Ngiye nkunda nyine nkunda kuba ahantu hatuma ntifata. Yego. Okay. hari indirimbo yo mu bahamya muririmba utekereza ko ifite histoire yihariye kuri wowe? Which one? Ni iyihe ndirimbo bo? Nawakoreye Imana ngo imwikoreze amaboko, nawayivukiye ngo abure uko agira, muyigerageze murebe ibyibakorera, nibikomeye irabyoroshya. Indirimbo ni yanjye. Wow. Yego. Iyo ndirimbo sinanayitekerezaga mu ndirimbo ushobora kuvuga ariko nanjye mbize numva yanjye. Ni yanjye pe. Tuyagora ibi bintu rwose. Ariko muri iyi minsi rero mfata umutima ko nari yanjye. Ariko ubundi gukorera Imana niyo ndirimbo ya mbere yanjye muri korali yanjye. Yego. Hari ikintu utekereza as of now, as a grown up, like utekereza uti maybe iyi situation naciyemo anyway cyangwa se akamutsesi runaka ishobora kuba yarafite niye situation kuvuga uti maybe iyi situation hari ikintu yahinduye ku buzima bwanjye ituma mbabe na uyu munsi abantu babona? Ntago ari imwe, ntago ari ebyiri, ni nk'eshatu. Iyo wumva uri kamfate kudusangiza ari nk'iyi? Ntago ngiye kuzivuga kuri kamera. Okay. Ariko hari situation ngiye naciyemo zingira bena uyu ndi w'uyu munsi. Zirahari pe. Ubu umuntu uzabishaka bazibwira. Zimya kamera tuganire. Uzashaka témoignage yumva yacitse intege azansange. Ariko zirahari. Kandi nkabibona, narabibonye nyuma mbona ko ari Imana yabikoze. Mbona ko ari Imana yabishimye. Mbona ko ari inzira y'Imana pe. Kuko nyine umuntu avuga ngo Imana yaje mu ishuri ryayo. Yego. Wow. Perfect. Iyo uri muri cya gihe wumva you're not feeling good, maybe something's not right, feel like nyine ucitse intege, ni iki kintu kiboostinga morale yawe ku buryo uvuga uti iyo numva di down kino kintu kabisa kinkura? Uyu munsi byarahindutse ntago bikiri nka mbere. Ariko wenza mbere harya buri mbere ubanza ntaragiraga ibibazo. It is problematic. Ahari pe. Mbere ubanza nagiraga muri izo situation ntazo nagiraga. Mbere nari umuntu uri très manfu. Ariko ubundi nyine cyakoze akantu kanshokaga kariko kose. Nakundaga akenshi ngewe niko nteye nago nkunda gutindana umubabara. Wari wo wose. Dushaka no kurakaranya akakanya mu minota mike cyane. Tuko turi kwisekera nyine like nago umubabaro wanjye unindamo cyane igihe kinini. Ariko iyo byageze kuri rwa rwego ndi butindane nawe. Njya mu buriri bwanjye. Nkiyorosa. Nyine sinsiga kanya. Hari ukuntu ntakunda kurira ubusanzwe. Nyine ubwiyo nageze mu gihe cyo kurira nkarira nkafata na telefone ngacuranga n'indirimbo ikabirande rwanjye. Nkayiririramo nkagenda ncururuka. Ubwo ni imbere ariko naho ubu rero ubu biranangora kubera ko umuhungu wanjye wenda azakura bibone mba numva ntagomba kurira mu maso ye cyangwa kubabarira mu maso ye. Iyo ngize ibyago rero akambura ndi muri iyo situation biba birangiye mba ngomba kugaragaza undi muntu ntari nkagira amahirwe bikarangira gutyo. Ariko iyo ngize ibyago akaba adahari nuko bigenda ndarira cyangwa se nkajya ahantu hanjye nyine nari bugiye ikintu mura nacyo
nka playinga nk'indirimbo bigashira. Wow, that's good. Reka wenda hari tugane ku musozo, ariko abantu uyu munsi bari mu makwahano, bari mu kuririmba, bari abantu bakunze kubona kenshi, yaba ari ku ruhimbi, mu rusengero, yaba ari ababona kuri YouTube batarabona nkaho mutarajya kuririmba, ariko ari abaririmbyi. Nicyo utekereza ko nize comportement utekereza ko bakwiriye kugira imyitwarire, utekereza ko bo baririmbyi, abaririmbyi cyane cyane, niyihe myitwarire utekereza ko bakwiriye kugira kugira ngo donc umurimo bakora urushaho kunoga no kuba uw'agaciro mu maso y'abantu no mu maso y'Imana? Rero imyitwarire nta nubwo mvuga nyinshi, ni kimwe ni ukubaho twumva ko amaso y'Imana atureba kurusha y'abantu. Nyine hari ukuntu umuntu abaho akaba ashaka wenda kugira uburyo yitwara kugira ngo kubaho life itari iyo kunezeza abantu, ahubwo yo kunezeza Imana. Koko iyo ubayeho life yo kunezeza abantu birakunda, kubaho life yo kunezeza abantu birakunda, kubaho life yo kunezeza abantu ushobora kwambara uko babishaka, ushobora gusa uko bashaka kugira nyine publique uyigaragarire neza. Ariko rero iyo wabayeho ubuzima bwo kuvuga ngo ndashaka kunezeza Imana mbere kurusha uko nezeza abantu, juste byose bitabigendaniraho. Rero umuntu w'umuririmbyi ikintu namushishikariza cyane namusabira ni ukubaho ubuzima bwo kunezeza Imana dukorera, kandi no kubaho ubuzima nyine bwo kugira identité y'icyo dukora. Buriya umusirikare ahora yambaye uniforme, abasirikare bahora bari standby cyane, ahora yambaye uniforme. Rero natwe Imana ikwiye kudushoboza cyane kugira ngo ibintu dukora duhorane umwambaro wacu. Hari ikintu kimwe numvaga kukubaza kiri mu bitaramo byacu muri iyi minsi, cyane cyane ibyo mu Adventiste, wenda n'ahandi mu yandi matoro dushobora kuzabasura, ariko cyane cyane ibyo mbona hari ukuntu ubona basigaye bagira excitement, bagahaguruka bakavuza ibikorwa urabizi, bakavuza akaruru. What's your comment? Okay, ntabwo dushaka kubuza abantu any certain level of excitement cyangwa uko bashaka kugaragaza santima zabo ku ndirimbo, but wowe teke yawe kuri ibyo ni ibihe? Cyangwa nk'umuririmbyi urifata? Ndumva nakifata gusa. Why? Gusa buriya simbizi ngewe impamvu muze ngo nakifata, banza mbyumva bitandukanye n'abandi. Wenda akaruru ko hoya, gikobwa hoya, ariko buriya uzi ko Dawidi ngo yanezerewe Imana aratamba umwiterurago. Nyine yumvaga anezerewe Imana. Kubera iki ngiye numva nyine kunezererwa Imana nahora nkonje. Sofa koko ariko itorero ryacu turigomba cyangwa ribidusaba, nago mba numva twagakwiye kurenga ku itorero rivuga, kubera ko bari abantu batuyobora mu itorero n'ababyeyi pe. N'ababyeyi kandi baba bafite ubunararibonye burenze ubwacu. Ariko nanone hari ukuntu wari wabona, hari ukuntu umubwiriza ajya kubwiriza ukabona yashyizemo imbaraga n'icyunzwe cyamanutse, ukabona afite energy nyinshi cyane. Uriya muntu ntabwo ariko aba yatangiye, ahubwo uko agenda azamuka hari indi mbaraga aba ari kumwe nayo. No kuririmba rero nuko nguko hari uko umuntu ushobora n'urugero twaze tuvuga ibintu by'indirimbo, hari igihe ushoboye kuririmbira umuntu indirimbo ikamukora ku mutima akarira. Hari ukozwe ku mutima akaba yahaguruka akaramya ahagaze. Rero nyine ntago numva ko wenda yego ibintu byose bishashagiranaga bari byiza, ariko nanone ntago dukwiye kugira uko dufata amarangamutima yacu turi imbere y'Imana. None se hari umuntu umushuti wanjye ujye mbwira ati yari niko kabari kanjye ati kariya kabari niko konyine kanjye. Nyine ni hariya niho tubonera umunezero, niho tunezerwa. Rero ntago mba numva ko amarangamutima nakabaye nyafata ndi imbere ya data. Yego. Iyo uyu munsi aka kanya uramutse uhuye na Bena wo mu Children of Heaven, mugahuruka mu facing n'amaso kabisa, ni cyo wamubwira? Ureka gato mbitekereza. Bena wo mu Children of Heaven, ikintu namubwira uyu munsi ahuye na Bena
w'imyaka 5 mu rugo. Ikintu namubwira rero namubwira ngo ntuzacike intege. Ntuzacike intege, icyo kintu nicyo namubwira. Okay. Iyo ureba yaba umuhungu wawe cyangwa umupartner wawe, ni iki kintu uvuga uti maybe I want this thing, ndifuza ko ndifuza ko wenda by the time wenda ngiye ntahari cyangwa se nta kintu ariho, nifuza ko ni iki kintu uvuga uti ni iki kintu wifuza ko bagumana muri bo? Cyambere nifuza ko bagumana n'urukundo rwanjye, icyo nicyo kintu cyambere. Ikindi kintu mba nifuza ko rero numva bagumana apart ya uyegobo nuko bagumana nyine ishusho mba numva nyine muri ngewe wenda nubwo ntageze ku ijana ku ijana, mba numva sacrifice zose zasabwa kugira ngo umuryango wanjye umeze neza nazitanga. Rero iyo nicyo kintu mba numva cyari Imana kugira ngo nige nzaba nari umwana wanjye cyangwa se umutwara wanjye yavuga ati uyu mudamu yari umudamu w'urugo, yari umugore w'urugo, yari umugore sumvuga gute nyine urwanirira urugo rwe. Yego. Wow. So ijambo rya nyuma ushobora kubwira abantu bari badukurikiye cyangwa by'umwihariko n'abantu bagukunda muri ko hari abahamya, abakunzi bako hari abahamya, ikintu wumva dusoza ubutumwa wabagenera? Dusoza ubutumwa nagenera abantu badukunda, abantu badukurikira umunsi ku munsi, nuko hari akantu njya mbona abantu nyine like umuntu akareba nk'indirimbo akajya akritika buri wese ngewe hari ikintu njye mba numva nakisabira umuntu wari wese. Umuntu najya tureba akumva dukunze ajye dushyira mu masengesho ye, napfukama avuga ngo Mana mwetse bari abantu bajye badusabira kuko dukora umurimo ukomeye cyane kandi dutwaye ibintu bikomeye. Rero bajye badusabira kugira ngo uyu murimo Imana itwambika imbaraga natwe idushoboze gukora uko bikwiye. Nimba abantu badukunda rwose n'abantu badukurikira. Ikindi rero navuga turi mu isi igoye cyane. Ntago nzi umuntu udukurikiye ngo ari gufesinga ibihe bibazo, ari gufesinga afite ikihe kibazo, ariko icyo nababwira nuko iyi Mana ngiye twakurikiye nyine mba numva nayihamya pe. Iyi Mana twakurikiye ni Imana tica umugambi, itadesova abantu. Yego, ni Imana yita ku bantu cyane cyane. Ni Imana uko byamera kose niyo uri muri situation ubona ko utarenga irayikurenza. Rero inshuti zanjye, abantu bankunda, abantu badukurikira, nimucike intege. Ikintu icyo ari cyo cyose waba uri kunyuramo, inshuti yanjye ntuzacike intege kubera yuko finally ya byose turangamiye ijuru. Rero Satani hari igihe aducisha mu bintu bibi kugira ngo aduce intege mu rugendo, tugende ducika intege kugira ngo aho dushaka kujya tutazagera. Rero mwashuti zanjye mureke nyine twambara imbaraga ku buryo nta kintu kizatubuza kuririmbira hari ahantu. Yego. Bena urakoze cyane. Imana iguhe umugisha. Reka tugane ku musozo w'ikiganiro twagiranaga kandi ko twagize mu by'ukuri ikiganiro cyiza. Abazagikurikira cyose kikarangira turizera ko bazaryoherwa nibyo twabaganiriye. Rero turagushimiye cyane nka Moriah TV. Imana iguhe umugisha kubw'umwanya waduhaye, kandi nibiba ngombwa ukagira aho dukenera, you have my number. Bena wakoze cyane rero. Imana iguhe umugisha kandi natwe turakomeza kubasabira kugira ngo umurimo wanyu ukomeze kurushaho kumera neza, n'abantu bakomeze kuryoherwa n'indirimbo mukomeza kubagezaho. Abakunzi rero ba Moriah TV Rwanda, namwe turabashimiye ko mwakurikiye ikiganiro. Mukomeze mukore subscribe, mukomeze murebe ibiganiro, mukomeze mu bisharinge, kandi uko umuryango wacu ugenda ukura buri munsi. Turakomeza kubashimira by'umwihariko. Mbibutsa ko rero tuba turi hano kuri Makita Tent, nkuko mubona twakoreye muri salon. Ni ahantu heza ushobora gukorera ubukwe, bakaguha n'ahantu heza muri salon nk'iyi ngiyi yo gutwikururiramo ibintu byawe bikagenda neza, bagukora decoration. Kandi ushaka na tente iyo ari yo yose ubwoko bwose nawe barayigukorera, kuyikora nka tente bakayiguha. Ushaka iheme ryo ryose bariguha. Rero turabashimiye. Imana ikomeze kubaha umugisha. Ciao out of camera. Thank you.